baturiye amafaranga ari abanyamakuru kandi ngo bakomeye ukarya amafaranga y'umwana muto ukizamuka ubwo se urumva utari kujya uri gushaka kuzamuka ariko uri kumpenereza ukamushyira hasi ubwo rero ni ibintu byahozeho ni ibintu byahozeho ariko biteye agahinda k'umunyamakuru nka Leonidas mu myaka amaze muri kariyeri ari umunyamakuru ushobora kuba gisabiriza n'umuhisi nanjye ubwanjye arambwira ngo kanda akanyenyeri ibaza umuntu nka Leonidas umaze imyaka ijana mu itangazamakuru hari uwigeze abona anta mu kabari hari uwigeze abona anta yajyanywe n'umuntu ahantu ngo yagiye kumugurira umunyamakuru w'imyaka 60 arasabiriza mu muhanda nakoze gufata umusaza ukamumenshoninga asabiriza inzoga wubatse ibanza wubatse ibintu bihura he Romeo ati njye nubwo ngo ufite inzu none se wowe wazibonye gute nuze none se utuzane natwe ibintu bya kera mani kugira ngo byibuze dukavaringa abasaza bacu mitima yacu yaratesetse samuka neza guriye abakinyi hapera imyaka ibiri ariko akihisha ntashake kugaragara ahubwo akaba ari twebwe bagaragaza twebwe kubera ko twuriye just indege twagiye kureba match tukwikundira match kubera ko twagiye mu myitozo ikirongi tu zabaze bose birirwa bavuga abantu bazabaze bajye mu bitabo bya perezi ko samukarenzi yabigeramo afite ububasha azagenda arebe ko ari ntanu namwe ya peri yigeze yishyurira nari mwe ariko yigeze yishyurira mubwire ba ruvuyanga bibaga amatelefoni muhanga bataraza mu itangazamakuru nzabagera ahandi akabakora ikiganiro mu ndayisi hari umukobwa bitaga Annette bakoranaga mugabo bya bindi bya mu gitondo baraza barabyatura bageze mu kiganiro urumva baranazindukaga umutarama ashaka kugira gute ashaka kumufata ku ngufu ibyo mvuga nabisubiramo Annette mugabo arahari muzagende mu mubazi baba we anta urambabaje cyane anta nawe ajye kumenengana noneho nawe yigire yagunade anta urambabaje cyane anta abantu bakunze akora mu mbabura wa mugani w'umuvandimwe azana ibintu by'ibyo byo mu nda yisi uba abantu mu nda yisi habaye tuhita iki baba we anta kuri kesi ya Annette Mugama abo yitarahora mbwira ati rwose ibyo bintu barambeshyira ibiki n'ibiki ati ngomba kwiyambaza amategeko ndavuga ati atashusho atabanje kuryamana nawe urabyumva njyewe rero ndakasa mutwe ndi gini ryigendera uri kumva mbere yarazi ko ndi n'umutinganya ahubwo yajyaga nshinja ngo ndi umutinganya uri kumva dufite ibintu byinshi turyamanye ibintu byinshi hano traore ishusho TV rwose mwibizana muri ibi ahubwo mubishyire kuri kari akagini ngo ni traore yes traore Meze papa wanje. Meze neza. Terawori ukuri kuri hehe kuri case. Sinzi niba utagira icyo uvuga kugira ngo byibuze tumare abantu nyine amatsiko iyi case ubundi imeze. Nago ni cya kabiri biri mu bigomba kuzakemurwa n'inzego bireba. Icya gatatu na ni ibintu byahungabanyije nyine buri wese nawe urabyumva cyane cyane urumva ibintu nka biriya ntabwo babikuvugaho ngo wumve utuje ntabwo atuza kuko ahantu byasharinzwe n'ahantu hari abantu benshi cyane ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si ibyo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenwell Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko uko ubiguze birakwinjiza muri tombora iguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe Ndabasuhuje ndiyemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu le 3D TV Rwanda yewe nitwa Romeo Janvier ni kumwe n'umwarimu w'imikino wiga kanigisha imikino akaba yitwa Teacher Stash akaba ari n'umuyobozi w'Shot TV imwe amasheni ya YouTube kabisa akomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko ku bijyanye na sport ni n'umunyamakuru w'imikino by the way akaba yara bayi na brand ambassador jo bundi wa company icuruza iminyambaro ya sport niyo mpamvu yaje iteretse mu kajezi keza cyane kamavubi masita mundo mundere masita masita yitwa mikoro iri kunyumva amafaranga umaze kugira nta gukemere kwifatira mikrofone ewana meze neza cyane
Janvier Romeo, sore ufite ijwi ryiza cyane njya mbibona muri comment. Ngiyewe burandeye ibiganiro byanyu. Noneho ndeba impression byagize kumwareba noneho ese audience mwakirite. Umuntu bita Romeo Janvier ni umuntu uri behind the scene ibintu byose bikorerwa kuri 3D TV Rwanda. Ariko abantu baragukunze uzabereka ryari wo uzatwereka ruko maze kuba nkasabe maze gusimbuka ukavunika magu niho uzaza murampa baza cyane mama mukunzwe mwega mukankwereka abanyarwanda ubwo bwari mufite mana yange buramanutse Yesu we rumwe mwe bwanuze ni bandi bantu nka ba Benito Mussolini bwa bwanwa bwa bwa bya byihebeye baba we umeze fresh ariko umeze neza cyane umeze neza yego ndamoro cyane tujye kuganira cyane cyane ku mikino twibanda cyane ku munsi wejo hamavuga gomba gukina na Libya ni match isobanu yiki ariko tugaruke nibiri muri sport amatika ateye ubwoba kugeza ubwo numvishe ijwi uryo umunyamakuru anta bivuga yuko ngo umunyamakuru anta biganiro yabaragejeje gufatira ku ngufu muri studio umukobwa akoranaga ibiganiro rusange to biganiro byose muri rusange turatotora kamwe ku kandi ubushize ribu yihanangije abimyidagaduro ushije kwa dufite yago urekura rokete none nangu mufite yago wanyu turegana mu byo burambuye yego politique muri sport dukumira wa mugani w'umukada muvandimwe wanje mvuze ibi bintu na mitangarwa kuri uyu mujene bayanamije abati tamira itungo wowe uracyari kwizukuza mana umukada tujye tuzana dushimiye nabantu badufashe kugira neza nimwumva menshi ninga sta mutamze z'umukada ni ikintu umuntu tubana no umuntu ukora ministry imwe ni umuvandimwe kwa njyewe hari gimba nafite amafaranga umukada mfasha mu buryo bwishye cyane finance none kubona umuntu wagufasha mu buryo bw'amafaranga hari umuntu ushaka gupringa mu bisocial group peer pressure ariko mwajya kuri case y'ubukene akahita yitakuma kikunkomora ariko umukadri ni umuntu wafashije cyane muri iyi career cyane cyane mu buryo bwa finance komeza umpa amafaranga wa muhungu we bayaguhundagaza abakira ariko sha we baramukunda mu mukune umwangira ikiza bimeze bite nange bankunde n'ibyo bantu unambaje ngari kundi tistasha nk'ibiki fans nsomye kuri ino manje sinakubwiye ko najya ngo ibintu by'amajuice n'ibintu by'iki manje ngewe muna sport bito nyine iboro ya sport dietetics ni modire igenga imirire y'abakinnyi ndetse n'aba sportif manje kunywa bino bintu by'amasukari ndetse n'ibintu ngo by'amajuice n'iki urumva nanywa nuze ndisinywa fanta sibyo nanu ngunywa n'inzoga sibyo ibishuzo baranambiye ati kuki uri gukora amafaranga ibyo bintu uzamanaginga gute utanywa ibyo bintu ndavuga ni manje na ngewe ninywe n'ishyushye nyine tu hari ukuntu nyine umuntu avuga ngo nkwishyushye mukate mwizana mu injyana ya Anglia ya Gongo yagwa yagiye avuga ngo nkwishyushye ariko ibyari kwitwara yibonye ni nshyushye yimukoresheje se oya naga ari byo ngibyo ngiye kuvuga bro ngiyewe ibi nabyanze kuko nyine ni umuganga nyine abimbwe pe kugira ngo byibuze ushobora kuramba imyaka myinshi hari ibintu ushobora kurimita cyane cyane sino drinks zikoreye mu nganda man bino bintu badusikaminga ariko isa na drinks kuko ndi hano kuri 3D TV Rwanda reka nyinweho ariko ngo ngubwo kugira unzonye kwinywa nyine urumva nayirajya muri uwo mujyu w'ibindi binyobwa byose reka nsomeho numva kimeze cyabya bintu nubwo bitwica ariko yabiryoshye akagenda ubuse baba we iyi senza bazungu badukorera nzajya imyaka ijana koko mana mbabari ukuntu yabiryoshye iyo yitwa Sana Energy Drink ni iyo tubana mu biganiro byanjye umunsi ku wundi wifuza kwirangwa amagazi 7/8/2023/44 ubundi ukabona iyo Sana Energy Drink igura 500 yonyine kuri butike alimentation na supermarket zikwegire semu no mukabari ushobora kugira ngo avuga ati mume Sana Energy Drink ariko bikaba karusho iyo ivange na ka service gin na kanyobwa ko mu byanga bo ego sombarero kubera ko rero we agasembu bitagasomaho inyuma mvuna kuzanya kadasembuye ushaka kurangura service gin amagazi yo 7/8/2023/73/70 ubundi ibintu byose bije ku murongo mu minota mike cyane ishusho y'umupira wejo ya match yejo yari bia ndetse n'ikipe y'u Rwanda amavubi ni ishusho imeze gute ni match isobanuke ku banyarwanda kuki abanyarwanda batari kwitabira kureba match z'amavubi cyane kuri stade kaba n'ubwo byaba kwishyuza rukwinjira ubu nago tubyemeranwaho kuvuga ngo abaturage nago bitabira uyu munsi wa none kuko onekeza ko turi mu bihe byiza ikipe ya Tosten imeze neza cyane na petete na kintu cyatuma abaturage batitabira kuri stade nekereza ko mu byukuri tuzabona abantu benshi cyane tuzabona abantu benshi cyane ibicoyo ni bibiri hasi ni igihumbi ni 2000 urumva umuntu wo ku gihumbi niwo kuvuga ati nyine ngo inure match umuntu ufite iyo nyine uri nuze uri interested n'ubundi araza kareba match so ikipe yazo ngo ni kapu no ni match ifite icyo sobanuye cyane tsinda Libya biradutuna tujya muri ekipe tujya muri chan muri kane kane ya 2025 director ma tuzigaje match imwe yejo ya Libya gusa tuye tubakarifiye se bene yakora kuri nuza yakanda kuri nayo kuri ziriya yigo ibibaho
gutsinda ekipe ya Libya amahirwe menshi cyane 90% yo kwita twisanga muri Maroc muri CAN 2025. Wow, ni match ikomeye rero. Crazy. Mhm. Ni byiza cyane umva rero nago wambwira ngo mfana nagazaza ibyo nibishoboka rwose bana abantu bari kugenda banakora nyine ubukangurambaga ndiri kubikunda uburyo kinabandi baje nyine babanyamakuru nabandi banyarwanda muri rusange namwe banyamakuru nyine ba showbiz byaba byiza cyane tubabonye hari ahantu kuko kwebwe twatendinga ibirori byanyu nibanza muri bitaramo nkahura na Jean-Pierre Romeo nkahura na Gaposho bari ibintu nyine nange mba nkunze ku kimwe mutazoshyikira industry y'imikino ubwo rero abanyarwanda tuba motive cyane bagura ama jezi bazaza basa neza cyane kuzo wambaye igishati na kira cya Gaposho nago mbishaka za wambaye jezi ya Masita numwe ufite texture nziza cyane bwane rika bikoze nziza cyane niba ngombwa uje no mu mahoro uje ku mahoro amahoro sports hari Remera bagwereza ama jezi babimeze nziza cyane kabisa ibintu bari fresh sana yego ni handi wa mamariza mu mahoro amahoro sports kirere hari Remera imbira station hano kwa rwahama imbira station okuriya muhanda mabuye werekeza mu giproso ewan ugorere urebye hari ya kuri station kare ibinzu birebana nyuba kubirebana rwose tubona amahoro sport bacuza jezi z'amoko yose ama baro ibikoresho bigiye bitandukanye bya sport n'ubundi ibikombe midari ama equipe rero n'abayobozi bibigo by'amashuri bajya bakoresha ama interclass nekeza kare ahantu heza cyane ku bico byiza cyane bagenda akabahereza ibyo bikoresho bya sport yego ni ibyo ngibyo twese inyuma y'amavubi ku munsi wejo tumbonimvure cyakubizana ni imvura y'umugisha izatwara amavubi muri Maroc muri kandi n'umundi twese inyuma y'amavubi dushyikira ekipe yacu y'u Rwanda amavubi twitege insinzi nibajya gutangira match twabahaye icyizere nabo bazakigirira maze badushimishe twese muri rusange ngaye nguko ku mavubi ku munsi ku itariki ya 10 ukwezi turimo kwa 11/2024 nibwo kuri Instagram live abasore batatu bazi imikino harimo umunyamakuru Anta Biganiro wakoze imikino mu buryo bugiye butandukanye by'umwihariko umwe mu babara nkuru beza yewe niko nabyemeza mwiza cyane uko yazanye na content ya munda yisi turayikunda twaza mu stura abaje tuyikunda yego ubwo yavaga Rimbeduara akora operation Rimbeduara n'umwe mu banyamakuru b'imikino ba boostinze mu gihe gitoya by'umwihariko n'abatari bazi iby'imikino bamenye imikino cyane by'umwihariko biturutse kuri operation Rimbeduara kandi imiceri nkamagara ingahe yari yateguye abo bagomba kuganira kuri live ya Instagram ye harimo Daniel Usengimana ndetse na Byiringiro Lage ni abakinnyi uwitwa Muramira François Regis yegeranyije nk'abatazi umupira dore ko atazi Dani atera mu izamu ubwo mu myaka 10 irenga 10 yamagaye mu kipe cy'u Rwanda amavubi mu byavugiwe muri iyo live hajemo ukugaragaza amakuru menshi cyane abenshi bise nko kwataka abakuru be kugeza ubwo yamenyeshwe n'inzu barimo Sam Karenzi yavuga yikariwe ugurira abakinnyi ekipe ya PFC babatuburano nyuma kaza kubyigarama babishinja Anta Biganiro kariwe ugura ama ekipe abandi bakinnyi mbere na mbere iriya live yari kwiriye gukorwa muri buriya buryo mbere ko ninjira by'umwihariko mu byasubijwemo n'abarimo Karisa Brino Taifa umutari pfana mu mikino ni wacu mu gihugu cy'u Rwanda okay ubwo ngubwo isi mvana mu mavubi uranjandurunjanye muri izi saga yego tutari tumenyere mu mikino by the way nago byemenyere mu mikino ariko byahozeho ariko nago byebiri kuri extent nago byigize kuri level kuko twagiye tubona ama operation ya Sam Karenzi ni senior dukunda na ba n'uyu munyakazi Sadat abyibuka kiri kuri Radio 10 ariko nago byigize bigera kuri byigize bijya kuri extremity point like this nago twigize tubona ibintu biri kuzanamo abantu benshi cyane iyi bingi twabibonye kuri Yago Yago niwe akoze ikintu akazanamo abantu bose baba influencer kandi afite amazina remereye by'ukuri tukaza tujya n'ubwoba tukavuga ati se ninde uzasigara muri ibi ariko nako byangiye turabizi naga ari ibintu birangira neza birangira ibu n'ubundi bijemo bamwe bakabigenderamo victims bagenderamo so nago nakushimira rero ko muri iyi sport yacu dukunda nakuze nkunda abasinia abapapa dukunda twiriferaho nk'abanyamakuru bakiri bato nabo babigenderamo gutyo tukumva ngo bari mu gihomi bari kugira iki nange urumva ntagira commentate niyo mpamvu nda skipping ikibazo cyawe n'ubundi ndumva ari topic n'ubundi iri gustricating kuri social media nekeza ko nange kwitera commentate nago naba nijanditse mugani w'umukadri yego duhera aho ngaho byari bikwiye wenda ko kira kiganiro muri ba buryo ko biraza kumfata n'umwanya kukumvisha amwe mu majwi yagiye akoreshwa muri kira kiganiro so turagenda tuyumva ko ngiye nagiye natendinga za live zabo na urumva n'abantu bacu nibyo bigano byose nagiye mbyumva so ngiye kukipfwe ngo nago byari bikwiye mu byukuri ngiye neta mbitwara muri buno buryo tujye tubona abantu bamaze kuba
babona nyina amahirwe kuba baba mu bindi bihugu byo hanze yego bazamutse ku indi level baragiye icyo gihe no birekura bagatangira kuvuga nibyo batavugaga koko urumva nasazaza kuvuga bino bina meshuringa abanyamakuru bitimbwa bite ngo basabirize inzoga ejo ne duhure maje sport ukina umupira tumwishime tumurebe neza nago bishoboka mwarimo nago yakureba neza pe uri kumutukira mu papa yazamutse akunda nibyo karakenye none sabizire herega natwe kugira ngo tujye mu franga n'amanyanga dukora none se reka nkubwize ukuri iyi industry y'itangazamakuru ntaje kinini nyimazemo ndi mutope ariko mbana nabayibamo nzubuzima babayeho nanye nzubuzima mbayo ariko hari uburyo nshaka nyine kwicufa nyo bavuga ngo ngoma kukrea ubuzima bwanje muri buno buryo ubwo buzima dukereye ntago turi perfect hari ibintu tugenda duscaminga turascaminga ndetse tukanakomeretsa kugira ngo tugere kuri ibi bintu nase ubu tuvuga abantu man hari abantu batubane nabi baturiye amafaranga ari abanyamakuru kandi ngo bakomeye ukarya amafaranga y'umwana muto kizamuka ugo surumva utari kujya uri gushaka kuzamuka ariko uri kumpenereza kumushyira hasi sobwo rero ni ibintu byahozeho ni ibintu byahozeho ni industry itarimo amafaranga menshi ahubwo amafaranga aboneka bitewe n'iki nuko umuntu yagiye ijandika nyina mu tuntu tujye dutandukanye ari nayo mpamvu bari kugenda nyine babishwaniramo kuko bera iki bavanwe muri equipe ya APRFC barabaturumbuye ni Taifa arasibi Grenade muri APR abayobozi babigenderemo abantu bari bafite umukubako baguce urumva icyo kintu kizasiga amahoro se baratangira umwe avuga ati ngiyewe baranshinze kuko nazanya bakinye ngiyewe anta nago bikunda nibyo uko mfite ayo mazi mfite iki nako kwima amafaranga ariko hari abandi bayagaga bakananduje kuyarya bakakigita nibo bantu yagiye rero ameshuninga ari no mpamvu bagiye bamusubiza nyine batabyakire neza cyane urumva iyo umuntu akomeshuninza hari uko umusubiza ko iyo response tanze hari yatayakira neza cyane ubwo rero niyo mpamvu nekereza ko izisaga mu byukuri zikomeje kuza ariko navuga ko naga ari ibintu nyine twakunze twakire neza kamemo ngiyego nago nabyakira neza ngo mvuge ngo bakuru bacakoze neza nibyo ariko se nge baramu ruhe rugero rwiza aba bana batu bari kwa ruhe rugero rwiza natwe twijandika mu makipe se dutangiye tuyakegeta nibyo mushaka twebwe tubikore nago ngiburayi rero sinavuye burayi nakoze ikigani nakoze njya kumenya genda abantu bajya no kumenya cyane bamenye kuri bya bintu byo kugeza ibitego by'iburayi ariko nabonye bidacuruza reka nkubwize kuri Romeo man sport iburayi ni nziza cyane nayo ndi passionate cyane kora match live commentary ndu munyamakuru ugeze imikino gisindu umwanalist n'abantu baze ku understandinga nibavuge ngo analyse zo zirapfuye nje ndi kuzanaliza nkuko na wabyanaliza sibyo yes mundi muntu usanzwe yenda akaza akabona ku munyamakuru niki ariko siyo passion yange niyo mpamvu nkubwira ngo kuba nararetse biriya bintu nkaza hano navuga ati ngisi nshaka umukene ngiye njye kogeza ibitego by'iburayi mani yego nabyo nzabikora kuko namaze gukira platform yanjye kuzameza amafaranga nawe nkaza mbikora ariko ntabwo najya kujya mu nzi narakenye ngiye nashobora kwigura ikawa hari abandi bicaye ngo nguri ikawa ngiye ngirwa nayura ntabwo bishoboka ndashaka icundi bwo mbona amafaranga ubwo buryo ni ubuhe rero nuko umunyamakuru ugakora n'aya makipe ugakora n'abantu bayobozi b'ibigo bya sport nibi twatangiye kujandika mu byo kwamaza iki ibyo bintu rero kubikora ntabwo ubura gusitaza gusitara kuri bamwe niyo mpamvu rero bano bantu bari muri sport mu Rwanda mu byukuri mwihangane tuzahuriramo n'ibintu by'ibantu by'ibizazane nibyo bakuru bacuye guhuriramo ngo natwe niwe mujyo nyine badushyizemo alright reka nkoresha amajwi ya nyirubwite kugira ngo tugendane gatanu kuri gatanu n'abadukurikiye bategeze babasha kwatenga batigeye bakwatenga izo live cyangwa se batabonye amavideo yabo babashe kumva kugira ngo bumve ibyo tuvuga dufite na facts iyi na reference yacu different uribuka filime ya Rambo mu bisheke mubabwire ngo rambaraje ariko biteye agahinda k'umunyamakuru nka Leon Dance mu myaka amaze muri carrière ari umunyamakuru ushobora kuba gisabiriza n'umunsi n'umwe nange ubwanjye arambira ngo kanda kanyenyeri ibaza umuntu nka Leon Dance umaze imyaka ijana mu itangazamakuru niyo mpamvu gutera imbere bigora abo bose nabasanze mu itangazamakuru ariko ngiye kuri basigamo bameze gute ngiye kuri basigamo bameze gute bakivuga ngo kanda kanyenyeri akibaza ngo icupa ngo niye mwanywereye hari uwigeze abona anta mu kabari hari uwigeze abona anta yajyanywe n'umuntu ahantu ngo yagiye kumugurira oya ariko zenguruka utubari tw'inyamirambo uzareba uzasanga yuwo Leon Dance uwo niwe muntu muva uwo niwe unyita igisambo mfite ibibanza byanjye bibiri mfite inzu yanjye mfite imodoka mfite umugore mfite nubatse urambwira uwo muntu usabiriza ugenda usabiriza w'umunyamakuru umunyamakuru w'imyaka 60 arasabiriza mu muhanda bose nzabasubiza kandi mbavuge cyane nambwe ari gahuru reka duhere kuri uwo nguwo breaking news tukira aho nga uyu anta ari kuvuga bino bintu ubu ngo bari muri state ubugore wageze muri state
noze leta bagiye kwamo ni ahwaya niki harimo w umujeni baturanye yabimbwiye bamaze kugura inzu begeranye ngiye izi information ndazifite cyane nagwaza ngo rekuri imiriro yose ukiri hano mu Rwanda nibyo nakubwiraga bamaze kubona amafaranga mani bafite amafaranga bageze hari baratangira bavuge niyo mvuta ifari kuvuga kumva nacyo bazo afite ariko ibintu yavuze byatanze byagize influence ndetse bamwe babigenderamo kandi uko byatumye yamuritse imigitoroshi kinini nuko rero ndasaba ikoresha abantu umucyura uragaraga ko rero nekereza ko ariko nanone anta kuri aya magambo sindi umusesenguzi w'izinkuru ariko se kufata umusaza ukamumenshoninga asabiriza inzoga ubatse ibanze ubatse ibintu bihura he Romeo ati nge nubwo ngo ufite inzu none se wowe wazibonye gute nuze none se butuzane natwe ibintu bya kera mane kugira ngo byibuze dukavaringa abasaza bacu rega rundi se turamukunda ngira rundi se naramukunze ngewe nagwa mwataka ndeba biteye ubwoba rundi dasi baba we nibyarakenye gukena sabizini umva reka ngubwize ukuri noze iriya saga ya kadi ntago yize yego ntiyagiye mu nsimbi akarya inzu akagira ikinindi yaguzwe nande none se nibyo uza kurata ngo mfite inzu ngo mfite ngongo ngo amasamu mfite ibiki n'ibiki ntago ari ikintu waza ngo kame ngo ugiye gutyo penesi none umuntu mu bwate wowe uri gusabiriza nta nubwo ufite ahuba rero ndasi cyo uzayamushubije icyo nshima cyokoza mu kiganiro ndasi na mutangazaji basubije uyu muvandimwe cya boostings kiri kurebwa cyane bikanatuma platform y'umusaza izamuka ngimaze igihe kuri YouTube ndabizi izi saga zituma byibuze platform y'umuntu izamuka umusaza ni umuzamuri platform murebe azajya ari kwa n'indi miriro nawe iboneye amafaranga yisazire neza nese mu mwangire kimu mukunde nanjye mu nkunde nibyo nyambabwira Leonidas niba muri izamuri platform yiwe nta kibazo rero nawe yamushubije yavuze ko mu byukuri kuko yasabiriza nta kibazo kandi afite n'inzu yiwe yanaguze n'iyindi kandi hano umuntu umuvuga nabi nese ubundi ukenye ugakena neza nta muntu kuvuga nabi bitwaye kiromeo ibintu byinshi kwibona bivuye mu njyawe n'ubundi ntacyo bimaze ntago ari ibintu waza kwivuga imyato ibigwi n'iki anta ntacyo dupfa ariko ntago nakunze uburyo ki ari kuzana inzu numvishe ngaza nyuma y'amacu amavubi n'ubundi turi muri kampanyi y'amavubi ariko waravuze ati ndagaruka nyuma yayo kuko urumva tugiye guhuga kuri iyi game dusapotinga ikipe yacu dukunda ariko nyuma ngari ku indi miriro bizarangira bite se cyo nshima nuko agiye kwegera Taifa yamukegeta Taifa baraturanye mana yanyu muzumva umuntu wamugaru yanari yakomeje atya baragerageje gucokoza ariko bazamenya ko bacokoze kabutura cyangwa rambo TCC mitima yacu yara TCC samuka neza guriye abakinnyi ba PL imyaka ibiri ariko akihisha ntashake kugaragara ahubwo akaba ari twebwe bagaragaza twebwe kubera ko twuriye just indege twagiye kurama tukwikundira match kubera ko twagiye mu myitozo ikirongi tu zabaze bose birirwa bavuga abantu bazabaze bajye mu bitabo bya PL nziko samukarenzi yabigeramo afite ububasha azagenda arebe ko ari ntanu namwe ya PL yigeze yishyurira nari mwe ariko yigeze yishyurira abanyamakuru bose mwagiye mubona twagiye tujyana APR arabishyuriraga ariko njye ntago nari mwe yigeze yishyurira nta nari mwe yigeze imana Fred emisiyo y'amadolari 300 muzagende mu biperereze mu bimenye muzahita mumenya uburyo imitima yacu barayangije abo bantu nibabi babaye bigize intama ari ibirura nda guhera retrante iyi ni sample ndi gutanga mubwire ba ruvuyanga bibaga amatelefoni muhanga bataraza mu itangazamakuru nzabagera tumubwire arabahitana cyane nibaga amatelefone n'iki cyane ngombwa nzabagera nabimenyetsa nga ntago namwemerera ntabwo namwemerera nta bimenyetso gusa igihari ni iki niba ibintu nk'ibi biba byabaye rumva hari uburyo kibano abantu baba barabanye basangiye amacupa nubwo avuga ngo nagira mu tubari ariko ntekereza ko amakuru menshi cyane ahubwo bayasangirira muri ubwo bari babahuriramo niho haba harimo inkuru numvishe ko namwe ariho murara ni muryama reka ndabagenda none namwe ndabaza si abantu baba bahostinze mwamenya ibyo bahakoze gute muryama bwebwe yego muri jena mbwiye ati njyewe mba nikunga murasaba 8 z'ijoro so urumva njyane kirome niyo haje zino saka abantu ba israel bazumvishe gusa icyo mvuga ni iki no reka tugaruke kuri ikoti y'abakinnyi urumva ni Dani Usengimana ndetse na Byiringiro Lague yishe nuze yiwe profile mu banyarwanda n'ikintu nge navuga kabisa uyu Byiringiro Lague tumaze igihe tumurekarama nka Medi turavuga na Tosin Frank Spiriten umutoza national tukareba call up yiwe tukavuga tuti kuki Byiringiro ataje sanifika na YF umwana ameze neza yitwara neza
Ah wena mushuti Yannick mukunze ariko byiringiyo lage kamem niwe ba mentioninga cyane kubera ikirage ngo aramusuzuga ariko bavuga ati chingoni zamba kuba utamubwira ibintu ngabye executing ashobora kuzumva none byiringiyo lage turi kugenda tu ducira inzira dukomanga n'uzi kuza kwijandika kuri platform za Instagram live akarara yunga muri umunyamakuru Anta akanabwira abakinyi ngo begere kamera screen bavuga ihoterwa bakorerwa man hari nuza hari range twa turimo yigiye runaka sibyo tukazutemerere man gusora ibintu byinshi cyane twahuye nabyo n'eso twebwe ni twatsikamiwe man hari man ni benshi watsikamirwa kugira ngo ugera hugera kugira ngo unje muri system ntago ku Instagram system nakintu watanze iyi system ugiye harimo abandi bakora kandi bakora neza cyane efficiently kugira ngo wowe uzakora ikintu bagishime cyangwa se bakwemere kugira ngo ubicaremo uzatanga icyo kintu niba mutumwa ngo rusoze ibitsina ngo zatangiye gutenga uzatangiye kuri koroza ibyo ngibyo ni bivugwa biba bihari barabitanga nyine byo ko nabyo nanga ariko mutanga amafaranga nyine bibisimbura ibyo ni ibintu bisanzwe ahantu hose muri domain rero kuzuka vuga ati ngo mukininga sase ngo expose kuri media ngabwire ngo abanyamakuru ngo abanyamakuru banyicekari nibyo barazica ko nabakinyi namwe mwiteza abanyamakuru njye arumuje nangana yambwira uburyo ki hari umunyamakuru umu scamminga ni yagerageje kugerageza kwidiparita nawe amubwi noneho avuga ati nzakuvuga nabi noneho umusubiza hasi ibyo simbishima pe media nago turi perfect barabikora bamwe ndabizi rwose barabikora kandi natwara abakinywa twa approaching nanyi ibaze naje kinini mazemo ariko harabanya approaching cyane cyane abakiri batondesha gukira muri equipe nanuzo ubwo urumva umuntu nyinshi kwitwaza icyo ndicyo ngavuga ndagupostinga kuri IG ndagupostinga kuri riri uri kumva ngavuga uzanyuhereza anga unyuhereza anga ugasanga kagashara afata gake nako kaza bitinze muragasangira uwo mukinyi azagira development rya Libro man tumenye ko turi guhaha twese sibyo turi muri career itangaza makuru ariko birajyana ni birajyana reka turi ko kuginunza nge nago nashimye igitekerezo cyarage numvishe ahamagara abandi bakinyi muri live banatebya byukuri urona ko bari kumutiza umurindi barakoranye cyane barabakinyi mu Rwanda bagiramo ibihe byiza muri IPR urumva yarabafashaga Anthony mpamva no kwifashisha cyane hari muri zino live nago nashishikariza abandi bakinyi kwiboka igitekerezo cyarage rage uyu munsi wa none twese tu ngiye ndabona nagazonja gukina ikipe naso namavuga twese nseye muhamagara shingiye kuki wo uri kwijandika rugamagara ugatangira gukumira abakinyi wabwa ati mutangire muvuge ibyo bintu Rwanda twebwe turabyemera ninde mukinyi wabonye ari kwira ivano mu Rwanda nabo bagiye hanze abantu bagiye hanze hari indi hari ikindi kintu ki mani bakwaringa mani bakita ba extrovert cyane bakazajya ba rekurimiriro nacyo bitangiriye ibyo bintu ubikuru wageze hanze hari namakuru rwose mfite ngo barabatipa kina muri Sandvik ngo baba hari ubuye kiba bakinisha den bakabaze igihe kirekire bakigira mu zindi business umutoza yabiyumvisha ibyo bintu rero hano hari umwana ukora day and night nagazareka kumuhereza amahirwe yera nabivuze ati niyo mpamvu mani shimwe mangwenze yagize ibazo byo kujya ngo gushakisha ibyangombwa muri equipe nshyashya hindaguza nago yaje ngo mite muhereza match oya umuntu nka niyo mugabo Jean Claude nifashije kandi akagira resita nziza nago namwitura kwita muvana muri groupe ngo nuko ndi yaje kandi ariko sakoze ndamwongera amahirwe ni avantage nabandi bakinywa bibonereho wakoze neza ndamuhemba gusubira mu kibuga yaramukoresheje kandi mangwe ndi yarahara ameze neza ni ibintu bisanzwe ubwo se urumva none azajya gufata uwo muntu uri kuvuga gutya araraye ni warazatendinga live rega afite abunganizi biwumva ibyo binyarwanda bagenda akamubwiye abajimi muri se nabatoza bamwungirije so iyo kesi yoro no kuza namo bakinyi nekereza ko abandi bakinyi bitonde bagende muri ibintu neza kuko byakwimisha akazi oya mubigendere bafite byinshi cyane bavuga muri kiriya kigano nasanye ngo urugendo rwanjye nakira abakinyi bakavuga urugendo rwabo bakagira niki ariko ntago nakwimira akahita boost arekura imiriro ndabizi barayifite ariko namwice kariyeri usuvuge ku munyamakuru none ejo mu kigana kwibasire club usanga ubuza keep usanga ugize iki so nibahagarike babirekere muri iyi media bari abantu barabanye basangiye amabyeri niyo mpamvu bari kugira iki yuhaze byeri nyinura basinzi nago z'ukuntu basuranwa mose gusa ntibanyumve nabi nago ngumerekeje kuko hano harimo sa mu Karenzi n'umusina turamukunda n'umubyeyi no afite ni igihembo n'umunyamakuru mwiza w'umwaka Rwanda Premier League yaramurebye neza nago twabura kumushimira ni credit festation ubwo rero umuntu ngongo wari kugenda agira influence mu pira wacu nago wakwemera ko umuntu ari kubivamo noneho agenda musiga icyasha nibyo ko bagizemo ko kugura kwa equipe ya APR ibyo byose bitinda rwose sam Karenzi afitemo impact afitemo influence bakinyi bajya muri equipe ya APR makuru yabazwi ariko
none se bizagende bite none se abanyamakuru twe tuvugana none se ubu ngubu ni gasport ibi sport agent na sport management ni ibintu nyine iyo ni modire ni ibiki n'ibiki mfite n'amahugurwa rwa sport busy cyo muri convention wabibonaga ejo bundi ni nangira kuvugana n'abakinnyi nkabazana nk'ubu nafite umukinnyi uta mu Chengre ukira muri Kenya Police arashaka kuza mu Rwanda ninza nka muri kinga n'umukocha ngo ati muri kore test mu kinga kina neza kabona agiye hari ngabona ku mafaranga ngagira iki ngi nzabihanirwa ibyo nta kibazo iyi ni business uzanye umuntu atanze umusaruro that's fine ahubwo izo deal zakozwe gute nibandi bazikoze bazikoranye nabandi ndagura umukinnyi wa miliyoni 170 mugenzi we bahamaganwe muri equipe nziza ya sezo bakarasije muri equipe ya sezo bari kumwe bari ku level imwe aguzwe miliyoni 180 ingahe urumva iyo difference y'amafaranga wowe ngo nuko ufite amafaranga icyo gihe tuvuga ati waguze umukinnyi mwiza ugo ndavuga equipe ya Peri ariko nanone bakuguriye abo ba aja aba scout hari indi percentage batwaye nini cyane nyine baragukegesa rero niba bakunyuze ibyo ngibyo byose nuze ufite abakinnyi ariko si beza cyane ugiye n'amafaranga baguze ni beza ko si beza ugiye n'abeza iyo concept abantu bayumva yego niba mvu ku munsi wanone abantu bavuga ngo equipe ya APR FC ati ni equipe iri guca mu bihe bibi cyane batayizi bamaze gutakaza imikino ibiri equipe bangaje na Intercell bangaje batsinze vision kuri penalty nabyo habaye ibintu ngo by'ubujura abasifuzi babigendeye America arahanwe unganyije na Rutsiro ibyo bi nibyo byose biri kugira gute ibi byose navuga ko inandaro ni zibombe za taifa yarashemo bakahindura abayobozi bakagira iki kuri ya kese yo gukinisha abanyamahanga barindwe mu kibuga at the same time bagatangira hindura chairman bagahindura team manager bakamuvana ibyo bintu byose byabaye nibyo bitumye equipe ya APR FC nanu uyu munsi nago iri guhuza none bikajyana nuko abakinnyi bayo bayamaze igihe bari guhamagarwa mikino muri match national muri imikino ya national urumva abanyamahanga kugira none biyasusiye nabo ba Jean Claude bahora bagenda babaroneka bahora bagenda biracyaguranye navuga ko ari cyose kigiye muri equipe ya APR FC nago navuga ko bafite abakinnyi babi ni beza ariko si beje yanyuze nabe z'amafaranga baguzwe ariko n'abakinnyi beza bakinye bagatwa champion bafite groupe nziza cyane equipe barusha groupe nziza ndabivuga pe equipe ya Perira henze ifite squad henze kandi na inabize pe harabura kumenyerana automatism nekeza ko n'uri mama gukunda tuzabona equipe ya APR igarutse kandi difference y'amanota ntaga ari menshi cyane kudore ko n'uyu we champion wa equipe ya Hotspur harimo difference y'amanota 3 kandi basizagira inuze watsinda umuntu kayobora urutonde ibyo byo nagikwa cyacitse muri APR abafana bumve ko ari biraho gusa byabaye byiza cyane haje mu mucyo haje mu mukiba muri tsimi gitorosha abantu bavuye mu magize iki nekeza ko bigiye kuba byiza cyane kurushaho noneho yenda nko mu kwambira akazi twa neza cyane ku isoko bakazana abakinnyi mu byukuri bakwanye n'amafaranga nyine bagomba se miliyoni 70 zaga umukinnyi uremereye cyane Romeo warukomoje kuri Kalisa Bruno Taifa nawe ni umunyamakuru wabaye muri Radio TV 10 igihe kitari gitoya by'umwihariko mu kiganiro rukiko nubwo cyasenyukagabo yahawe akazi mu kindi kiganiro cy'abaga nimugoroba n'umuntu kivuga ku mikino ubu ngubu bari muri Leta Zunze za Amerika aho yakomereje ubuzima n'imirimo igiye itandukanye ariko yivasha urubuga rwa YouTube atanga ibitekerezo bye by'umwihariko kuri Spani wacu mu gihugu cy'u Rwanda uwo Kalisa Bruno Taifa akimara kubona live yuwitwa Anta Biganiro yavuze ati wa mwana we ukoze kumyanya ibanga yingwe kugeza ubwo arekwe nawe iyi rokete kuri Anta Biganiro by'umwihariko ibyabiye muri studio haba umunyamakuru kazi umwe nawe yemvolvingwa muri kibazo cya Anta Biganiro ndetse n'uyu Kalisa Bruno Taifa Anta wari watatse uwo nakwita nka mukuru wa Kalisa Bruno Taifa akaba bishobora kuba ari impamvu yatumye nawe amuvuga amagambo akomeye nk'aya ngayo aba batohoje Anta tamenye n'abantu bamugiriye neza Anta akabakora ikiganiro mu ndayisi hari umukobwa bitaga Annette bakoranaga mugabo byabindi bya mu gitondo baraza barabyatura bagese mu kiganiro urumva baranasindukaga umutara amashaka kugira gute ashaka kumufata ku ngufu ibyo mvuga nabisubira Annette mugabo arahari muzagende mu mubaze icyo nzi cyo abantu mwegereye Annette mugabo ndaba hano arahari mugende mu mubaze ashaka kumufata ku ngufu nindi uri hasi nindi urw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 
umuntu bita Karenzi niwe wahamagaye ane taricara nabihosha aravuga ati mwoka byaramwe uyu muntu najya muri libu karaba cyane rwose kandi yari kubihanirwa baricara anet yamaze icyumweru cyose
ashaka Karenza kinginga arimo amwereka amubwira ati nyamuneka gira gutya gira gutya ashyira ku murongo ndakubwiza ukuri byari ibindi kese ni yakomeye none se ahubwo ko inumva bya bindi bajya bavuga ati ngo uvuga ibitagise cyaha kandi mba bikurikirana kumbona hano hano ari buze kuvama ibyaha rumewo yego ibi bintu turabikunda tubigenze dute aba bantu tubabwira iki eh haraza kuzama ibintu bigize cyaha none se n'utangiye kuzanaho umuntu ati basambanye bagize iki muri inywa ku muntu aracyahari ari muri firidi umuntu acyangize iki n'umama n'umwe gusa no umama nanye nari ndengereye umukobwa ibintu uri kwica venire y'umuntu baba we anta urambabaje cyane anta nawe ajye kumenengana noneho nawe yigire yagunade anta urambabaje cyane anta abantu bakunze akora mu mbabura wa mugani w'umuvandimwe azana ibintu byo byo mu nda yisi uba abantu mu nda yisi habaye tuhita iki baba we anta kuri kesi ya anti mugaba anti mugabo yo irarenze cyane nekereza ko hari buze no kurwa ama statement nago byivuze kurangira gutyo nise byabaye personal bitangiye kwa personal cyane bivuye muri showbiz yabigize showbiz sport biz ariko none bitangiye kuba personnel hanga haraza kuzamo n'inzego nyine z'umutekano numva ko ni case remereye cyane nekereza ko tutakomeza kwijandikamo ni ibintu nyine abantu barabyumva abana barabyumva n'umuntu afite reality yiwe ukabyumva n'icyo ya suggestinga gusa ngiyewe personally kuri case ya anti muga ngiyewe bito nandi makuru mfite nashaka no gutangaza akanya byo rwose turaza kubisanga iki tabiza kubisanga ukenza cyabaraza rwose case iraza gukurikira baraza kuyikurikira rwose ntago biza kurangira hanga yego ni anete wagiye kumuga nkoranyambaga ze niyandika byinshi bigiye bitandukanye nawe arasubije ya yandikiye ati ukuri gushobora gutinda ariko ni kuzahera burundu urumva adafite ibintu byinshi byo gutangaza nsoma saa 16 ashize kuri X 17 ashize ubwo nakora kino kiganiro mu gitondo cy'uyu munsi yashyiraho ifoto ye arandika ati amahoro aruta byose mukomeze kugira umunsi mwiza mane kangubwiza ukuri mane bino bintu bunje mu buzima bw'umuntu mane kandi bino bintu nago birangira gutyo barajya mu bucamanza bagira iki n'ibiki tubona abantu bari kuba byani magiragire kandi tubyitwa byitaga ngo ni shonsho batangiye gushyira amabanga hasi abantu barabaye nibyo byarakozwe n'ese bino bintu situbizi byasanzwe muri industry none se iwanyu muri industry birimo rwose mu mikino kangubwiza ukuri ibintu byo guturana hasi ite message nyinshi cyane nashyira hanze z'abantu bamereza ashaka nuko uruma ngiyewe ngiyewe urazi impamvu si ibyo bintu ngo ati birasanzwe ndyo ngize si uko nabonye abantu babikora ahubwo nuko nakiriye abantu hari abantu nanya approachinze bashaka gutanga ibyo biganiro ndakumira ngiyewe mfite content yanjye ku Ishoti TV igaruka ku Instagram imivuga urugendo rwanjye ngo twakira abana ba sportif abatoza abakinnyi abanyamakuru ndetse n'abandi bantu baba baragize influence bakaba bafite n'izina rimereye cyane to dushaka kuzana ngo baganirire abantu abanyarwanda urwo rugendo banyuzemo kujya bageraho ngaho kuko twumvisha umuntu ashayininza ariko se yanyuze he yize he yavutse ibyo bintu baba bakeneye kubyumva bakagira expression bakamotivate sibyo agatanga motivation kuri young generation rero hari beshi bagiye banyikira cyane cyane babakobwa akanyereka screenshot imana isabagenzi bacu ati uyu muntu yankore ibikini uyu muntu yankore ibikini biki bro bintu bintu nkavuga ati ese n'uyu ngunu kameze ese n'uyu kameze muhaye kigano ubise noneho ibi bintu mbishyize hanze nge byansigira iki ngende umunyamakuru bano nibagenzi wanje turi gukora n'ejo bundi ndava kuri iyi platform yanjye ni YouTube channel ariko nandi ma radio agomba kundeba neza cyane tugakorana kuko sinyene kuza kwanga najya no kwiba amafaranga aba boss nkaza nkakoresha nkashyira muri business yanjye eh niko bigenda none se ngiyewe nje gufata mu mugenzi wanjye mu expose oya ariko birahari ngira ngo wigize kumva nandi ma case yagi hanze ngira ngo baraza kubikora hari umuvandimwe Traore nabonye ni mugenzi wacu hari statement yakoze avuga ati nahunga abanyamategeko babirimo nubwo n'umukobwa nyina mushinjije ngo ibintu bijyanye ngo naruswa y'igitsina ibyo bintu si audio so ifite se bayisharinze muri ya groupe ni groupe irimo sportif ni groupe y'abasozi viriye barenga igihumbi b'abanyamupira abaperezida abanyamakuru hafi ya bose uyu mukobwa asaba abande reka numvishe abantu ijwi wenda kwanza ibi ni muri kuvuga ibintu mureke kuzanamo ishusho TV urumva reka rero nkubwize ukuri rishari we mvanga ubwize ukuri Traore nta bavugana na rishari uyu rishari ni umuyobozi w'iyo groupe ni umuyobozi w'iyo groupe ni umuyobozi w'iyo groupe ibyo bintu ntaga ari ibintu ushaka kuginoze atabanje kuryamana na urabyo
kansubize inyuma gatoya nabonye turahora mvuga ati rwose ibyo bintu barambeshye ibiki nibiki atane ngomba kwiyambaza amategeko ndavuga ati atabanje kuryamana na urabyumva njewe rero ndakasa mutwe ndi yini ryigendera uri kumva imbere yarazi ko ndi numutinganya ahubwo yajya ganshinja ngo ndo mutinganya uri kumva dufite ibintu byinshi turyamanye ibintu byinshi hano Traore ishusho TV rwose mwibizana muri ibi ahubwo mubishyire kuri kara kagini ngo ni Traore none se Romeo usubye ko agenda harimo iyinuze ya isaga ya anta uragira ngo iyi CRK siremereye ibi bintu urumva biribuze kurangira gutyo niba umuvandimwe avuga ati ndakwa system cy'ibyo bintu nago mbize abakobwa batangiye kunyataka batangiye kugira iki bari kugenda bajya muri izi groupe abo batipe bakoresha izo groupe ameze nk'abanyu decate kuri nuzi nabo ni ba decate muri sport barakumanuka bakagira iki nge nazigezemo gutyo nange baranyatatse gutyo baranza nango ndi umunyamakuru ushonje cyajya nyiki kuri sana radio ndi gukora igitego nkayura ibyo ngibyo nyine nisanga ndi mahunga narishoje cyaje nani nanashonje ariko cyane kwa bite uko umuntu azagwa muri studio koni imitsi ubwo nwe yareza ninza ari bidukoresha mugi mutwihanganira none se mbigenze sabo iyi simu nabona yoroshye njyo ndi gutanga abone umuntu umumari gucuruza ubunyo bwa sasta zijo saa 8 ahetsa kana njye umvuye kuri coding ibigano muri two studio man na ubona ubuzima bworoshye we Romeo man iyo uhuye n'uwo mubyeyi unyobwa bwa singana imana sasa zijora abandi babyeyi bari ku mihanda bari gutega abagabo biri kwijandika mu bintu by'ingeso mbi ariko we afashe initiative avatindika ncuza umunyobwa ageze saa 8 zijora hetse nakana kuru man bira bintu yakaye motivation none ngiye muto ndindo kudakora unugira igitego ndashonje nyine nese nzabe hone ngomba gusonza nyuma nkagiye nese simaze gusa neza ho gakeye nzagenda mba gakeye gakeye umujya muzamenye muzankunda munyangira kimwebwe mundu ngundira abantu baba wimba genze nenge mwarimu mu mwangira iki yego mwarimu stashinje ndashaka gusaba service imwe tuve no muri izi saga nimba biri bukunde umpamagare Traore mu kiganiro Traore se yego kugira ngo dukore inkuri baranshije aya namajwi yego turavuga ko turi mu kiganiro naba ari bugira icyo tubwira nta kibazo naba turi bugira icyo tubwira ya statement ku giti cyana mugani urumva afite n'ukuri kwa nyako kabisa nikeza ko ni ibintu byavuzwe nago ari kuyivugiraho ni ibintu byavuzwe kabisa kuko muvandimwe rwose nawe arashaka kugaragaza ukuri yes Traore Mr. Papa wanje meze neza aribi so uraza kunyihanga ni mwarimu stashe so wamenye se nari nkubuza cyane njye mbabwira ati nkundira abantu njye nakwangira iki Traore munkunde so urumva ikintu gitumye nkwamagara yenda narindi mu kiganiro kuri 3D TV Rwanda umuvandimwe agerageje kumbaza nakurikirana siporo kandi izi groupe zibamo biba bivugirwamo ababizi yabonye amajwi y'umukobwa waje akajya ku Rwanda akavuga ati Traore abantu bo mu ishusho abatambukamo gutyo kugira ngo abone akazi ati ntago ari umuntu ubanira ishusho neza ati niwe mubi nawe tubona wasohoye statement ivuga ati nyamara ahantu no kwiyambaza abanyamategeko kuko ni ukwica izina ry'umuntu ibintu bikajya ku Rwanda bakabimenya bagasobanukirwa Traore ukuri kuri hehe kuri case sinzi niba utagira icyo uvuga kugira ngo byibuze tumare abantu nyine amatsiko iyi case ubundi imesti bo nago nago ni sinzi nago nifuza kubivugaho cyane kubera yuko birimo nzego z'ubutabera byamaze kujya mu nzego z'ubutabera deja yego ariko na actually ibintu biri mu nzego z'ubutabera bihariro ubutabera buka kuri byabwa ariko igihari ni kimwe nuko ni false allegations na ni ibintu bidafite aho bihuriye n'ukuri ni ibintu by'ubugome bw'abantu biri aho ngaho nakuri na gukeya kurimo actually kuko umuntu ubwe aratanga amakuru ubwo ibintu nka biriya ariko n'ubundi umuntu ufite conscience nzima wabyumva ukumva yuko nyine nta n'ukuri kurimo ugashyiramo rujijo rero
na gorio na boga yuko arimino byinshi na boga ariko kimwe sibyo cya kabiri biri mu bigomba kuzakemurwa n'inzego bireba icya gatatu na nibintu bya byahungabanyije nyine buri wese nawe urabyumva cyane urumva ibintu nka biriya ntabwo byababikuvugaho ngo wumve utuje ntabwo atuza kuko ahantu byasharinzwe n'ahantu hari abantu benshi cyane b'abasportifu aperezida wa ekipe uri umunyamakuru ukeneye kurema abantu icyizere bakaguha n'ayo mafaranga kuko turacyintegra cyane muri system so ntekereza ko nawe ari ibintu wafashe nk'ibintu nyine biri kugenda nyine byangiza izina ryawe bijyanye n'urwego warumaze kugeraho ni ibintu nyine bitari byiza ni ibintu bitari byiza nawe urabyumva abayobozi barakubaza bati se koko nibyo usambanya abakozi kumva ni ikintu nyine bigoye no kwiregura imbere y'umuyobozi abore w'umuyombe w'imana twamenyanye asenga ibi bintu yaba byijanditse mati nanjye byaranunguye ibyo ngibyo ibyo bizakemuka ntabwo byabura guhungabanya umuntu sitako ni umuntu ufite akazi ni umuntu ufite famiye ni umuntu ufite fiance ni umuntu urumva byonyine kugira ngo famiye yumve ibintu nka biriya ntabwo byabura guhungabanya ababyeyi n'abandi ariko icyo natangaho umucyo ni uko si byo kandi bizakemuka positively Traore reka nkushimire kuko iyo kesite amaze kugira mu butabera wana mugani ngira ngo kuyivugaho ntabwo bari ngombwa abaturage icyo babitangazaho reka tubihari ubutabera gusa twifuza nyine kuko uri kwatsinda kandi ntekereza ko bizaba positive Traore sawa urakoze cyane ko rero ni umuvandimwe Traore muri polisi umwumvishe se kuri ibyo ngibyo yego iyi statement irakora gusa nuko ari iyi match amavubi igiyemo ntekereza ko ibintu biraza kuboostinga cyane ni ibintu bivuzwe tubonye mu kigo cya RBA birukanye abantu bavuze ruswa ngo igitsina cyane sibyo yego noneho bise bishiftinga bizije muri sport urumva turi muri sport eban hano ndatekereza ko harimo ibintu byinshi cyane kandi libiraza kwinjiramo hano libi savuze ngo zatungamo itoroshi ubundi politiki muri sport bya ibintu bihabanye bitajyana ariko bijyanye n'ibibazo birimo n'ibiki n'ibintu babona bitagenda abantu bari kugenda scamingwa bashobora kuza kwinjiramo nibinjira mu mvata ririmo besha bigenderamo se n'abantu batangiye gusharinga ama video ama audio umuntu yasabye kubiki n'ibiki umuntu arangira ino switch bana birambabaza cyane baje nibanje mbakorera iki musaye bigeze kuri ruswa nababwira ati dushimagiza turebe ko ari tuzashimagiza birangire none riba ati nuzongera kuvuga ku muntu n'ese umusho bizanye muzayikora gute koko nahise ngira ubwoba uzavuga uvuga ati mwari mustashi yari iteretse byagenze gute nago uzagira uvuga amabi yanjye oya ntago bizakora ziyoshye yavuga ngugezeyo nange statement ngewe umuntu yanyatatse muragowe mwebwe muguze content mbabaye zavuga nuze sana gusa yo nuze baza abantu banyarwanda bazagukunda mukunda amavubi rero muze tujye kwirebera match z'amavubi ibintu mubivemo iyo yo kirumvikana cyane ni ntago byari bisanzwe muri iyi sport nibaza ngo byatewe n'iki ku buryo umukobwa avuga ati uyu muntu nk'uyu nguyu yanyatse ku bintu so mwangira barabako yego cyamukobwa ugenda abantu ushobora no kugenda kugira itsinda jone twakwanya ikiganiro ariko twatwibire kuri ni match zasanzwe gusa man na bindi bigano tugirana birenze kuri iki na nzibyishye inyuma singira contact ye ni umuntu uhura nyine kunoze just kuduhujwe n'akazi kubibuga rero kubijyanye n'ibi nje na biya ni ibintu bibera mu babamunibanga ni ibintu umuntu personnel wabaziranye n'undi nyine kirekazanye ibyo bintu nyine byimenyetso n'amajwi n'ibiki n'icyo ari kumusaba n'ibiki ariko ibyo ngibyo nsinge bagomba kubireza kubijyana mu nyiko niyo mpamvu banabishyize hanze niyo mpamvu natwe turi kwivuga ko byageze hanze na numwe ngize gutyo mvuga ati nguye yagize kinike oya ibi bintu tubigihorere tuzagenda tuzatubigara uko bitewe nuko tubonye nabo uburyo kiba reactinze kuko niba yakoze statement igenda kitumye ndamugerageza kubivugaho Traore ni umuvandimwe ni umushuti ngese nyavuga ku bantu batari abantu banjye ni umuvandimwe ni inshuti duhuzwa na byinshi ni umujene najyaga numira kuri Sanade ya Castro akora ikiganiro rero kuba na nagaruka kuri statement yiwe nuko nabonye ashaka kwishyira hanze n'ubundi yayanditse avuga ati ukuri kuzajya hanze no kuri stati akabyandikaho ubwo ni ubutumwa bayadusanjije agasangiza n'abamukurikirana ati ukuri kuzatsinda undi ati nakagini undi ati na ibyo byose nyine ubwo tuzamenya watch is going on thereafter yego tugana ku musozo wakire gute uko Sam Karenzi yasubije anta biganiye Sam Karenzi afite maturite nakubwira ati no muri he is a living legend
Ibyo simbitindaho ni Fabrice Romano nkuko umuvandimwe ajya akunda kubikomozaho mu kadri ati ni Fabrice Romano mu Rwanda. Sam Karenzi ni umunyamakuru mwiza no misubirize ngira ngo umve ishuri cyayivuga ati nge sinzongera no kubivuga bino bintu. Arabizi ko antakenewe nuko Sam Karenzi akumya kujya reaction bakaboosting irisaga kuko umvisha afite na gahunda kufungura YouTube channel. Arabizi ko ari umujya abandi bajemo ni Taifaraje arekuye bombe ari kurebwa cyane. Leon Dasi araza akavuga ati bari nwigiriza ni ibisambo ni ibisambo abantu bari kumureba cyane. We urumva yaza gute? Uraza uvuga ati ngamavuba agiye gukira ibyo bintu abanyarwanda sinzi ikintu bashaka murashaka kimwebwe. Turavuga ngamavuba agiye gukina kigano kikagira abantu 200. Navuga ati Sam Karenzi cyageze nuza mutambutsemo mukaza muhuruye. Ibyo nabwo yamaze kuyibona. Arabizi ko kumuvuga no kumucururiza. Azamureka rero ukuri kurahari kurazwi nibiki? Nekeza ko umuntu atangiye kwibasara abantu ngabari ya uramureka umuntu w'umugabo uramwihorera cyangwa anavuze mu kigano rwose urukiko rw'ubujurire ko atazegera ngira kumwitsaho yabihagarikiye hariya nge nakunze uri iki gitwaye muri situation. Yego. Tistashaka gushimira cyane ubwo naramuka twitabye Traore turashyiramo ijuru rye mu kiganiro n'akunda turamara ko twaganira mu buryo burambuye. Ako kantu kabisa, ako kantu kabisa icyo kintu ni saa cyane nange nimunyemere mbashimire iyi platform nago navuga ko ndo umushyitsi ahubwo bisa nkaho hamaze kwa mu rugo. Ngubwo nimuzama no ku mafaranga nzabitaba yego ukire wawe rwose ngajya rekura amafaranga menshi kandi koko nibyo bajye badusangizaho natwe twa dukeneye kurya tukaryaho ko nituzana nimuzaturebe nabe yego so gore ndabashimiye cyane gusa nanone sinavana na abwiye abakunzi ba 3D TV Rwanda tumaze igihe nyine twiterekano banadukunde kuri platform zacu Ishoti TV ni YouTube channel njye ngore imikino live mu buryo bwa live n'umwe hari ko wanje kandi birarebwa cyane pe. Urumva matches zifite abaterankunga babo baziguze ni start time ariko ngiye ndagenda ngafata iminota 10 ngahita nya prodinga ukanya match iri kuba abantu nka Premier League bakayireba cyane bayemeze nk'uri kuri live kandi mu buryo rwose tukwa na Ferwafa na Rwanda Premier League na ubanga myundi ibyo bintu bagenda bingundire bangure subscription babane nange kabisa mwari mutista shi kuri platform zose cyangwa kandi ko mwari mu imikino uhita mbona account zange zazamuka bagenda ba following tuzatubigendamo neza cyane bamaze n'ukuzibustinga kwa kubera cyakiga twakoze nanagushimira cyane yego hari trend yabaye ngo ya telefone n'ibikingo y'abamotari n'ibiki abantu bajya bimbwiraho ariko ya bintu byatumye nuze account zange zazamuka kugeza uyu munsi kuri Instagram bigiye kuba 15 na abantu benshi TikTok 10,000 byuzuye mu byumweru 3 sinajyaga nyikoresha so rero ndagushimira umwe uri umwe mu bantu banye expose kuri public kandi nzahora mbishima cyane nje dushima abantu bagize impact ku zima bwacu urakoze nawe gushima si buri umwe wese asante sana urakoze alright mane kurinde mu mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu. Kriniwere Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe